Legio Maria. Igitabo gisobanura Legio ya Mariya. Ukomeza umutwe wa 16. Abandi bari muri Legio Maria. Kera Archimede yarihoreye ati: "Nimumpaho mpagarara hatari ku isi, murebe ngo ndayiterura." Abajutoriyani bo muri ubwo bumwe bwabo na Legio, amasengesho yabo abona imbaraga zizashobora gukiza abantu bose. Muri Senakulo, aho Roho Mutagatifu yashingiye kiliziya igihe amanukiye ku ntumwa, niho Mariya yatangiriye umurimo we w'inkoramutima atazatezukaho. Uwo murimo ni uwo kwerekeza imitima yose ku Mana no guhakirwa abantu budahwema. Bose bakomeza gusenga ubutitsa n'umutima umwe, bafatanyije n'abagore na Mariya umubyeyi wa Yezu n'abavandimwe be. Ibyakozwe n'intumwa, umutwe wa 1, umurongo wa 14. Mura, le corps mystique. Ingingo rusange zerekeranye n'iyo mitwe yombi y'abafasha. Umurimo w'akarusho. Igihe Legio isaba abafasha bayo kuba bujuje ibyangombwa by'ingenzi, ibigamije kubaha intangiriro y'ibindi birenzeho bazakorana ubwitange, bavuga andi masengesho menshi n'indi mirimo mu buryo bw'akarusho. Legio iributsa abasaserdoti bayisabira kujya bayitekereza mu misa babigirira Mariya, ndetse rimwe na rimwe bakamuturira n'igitambo cya misa. Abafasha abandi nabo niyo byabarushya bakwiye kujya bashaka uburyo bwo gusabira misa Legio. Nubwo abafasha biyeguriye rwose Bikira Mariya, inyiturano ye ntigira ingano. Mutibite atuma abana be b'inkoramutima bamenya ubukuru bwe butagira ingano. Legio ituma abasenga barushaho kuba intungane kandi ikabafasha kuzagera ku byishimo bidashira. Muri ya mitwe yombi y'abafasha, nuwuhe watinyuka kwima Mariya icyo yifuza, kandi tuzi ko ari we mubyeyi wa Legio, akaba n'umubyeyi w'isi yose aho iva ikagera? Kumwitura niko gufasha ababikeneye cyane, kandi ni ukuronka ibisendereye tubikesha amasengesho. Bikira Mariya atanga ingabire akurikije ibyo buri muntu akeneye n'imirimo ashinzwe. Umuntu agize ati: "Yifuzaga kuba umufasha ariko ntacyo nkigira, ibyanjye byose nabyeguriye Mariya, cyangwa se roho zo mu purugatori, cyangwa se nabifashishije abogeza ingoma y'Imana, ntacyo rwose nsigaranye, ntacyo rero nshobora guha Legio. Mbaye umufasha byanyungura iki?" Icyo kibazo kiroroshye cyane. Legio yifuza kugira abantu nk'abo, uwo mutima mwiza wo kwibaza ubigirira abandi, nta sengesho na rimwe riwuruta. Ni n'intangamugabo yerekana ibitekerezo byiza, ni ingabire itagira inkomyi ikomoka kuri Bikira Mariya. Nta gushidikanya niwinjira mu mutwe w'abafasha, Bikira Mariya azakwakira neza ibyifuzo byawe muri byo wungutse vuba, ari byo usanganywe nta kizahungabana. Bikira Mariya afite uburyo adufasha akoresheje amaturo tumuha, kandi akarenga agafasha no mugenzi wacu. Murabona rero ko akora imirimo ibiri, aradufasha kandi akanafasha bagenzi bacu. Nibyo Mutagatifu Rudoviko Mariya wa Montfort yita ibanga ry'Imana. Atubwira ko ibikorwa byacu byiza iyo tubicishije kuri Bikira Mariya birushaho kuba byiza kandi bikagira agaciro. Nicyo gituma bishobora gukiza roho zo mu purugatori no gutuma abanyabyaha bahinduka. Umuntu wese akeneye izo mbaraga zituma twemera guhara ibyo dufite kugira ngo bizatugarukire byiyongereye. Ubwo bubasha nta handi twabukura kereka tubaye abafasha b'indahemuka ba Mariya. Ububasha Legio ifite butuma abantu bayigana. Umuntu yakeka ko buturuka kuri Bikira Mariya uzi ko abantu bakeneye ubutungane. Legio ikeneye cyane uwo mutwe w'abafasha, kandi n'abawurimo ibagirira akamaro kuko bifatanya na Legio mu masengesho no mu mirimo yayo. Kwinjiza abantu mu bafasha bibashimisha nko kuba abaregiyo. Abantu badasanzwe bavuga ishapule buri munsi iyo bamaze kuba abafasha bakurikiza neza amategeko yo kuvuga amasengesho yose ari kuri tesera. Mu bitaro cyangwa mu bindi bigo by'imbabare tubonamo abantu bari barihebye hanyuma bakazagarura agatima kuko binjiye mu bafasha. Hariho n'abagatolika benshi bari bituriye kure y'abandi kandi bafite ibyago bituma batita ku idini yabo, kuko bavugaga ngo ni imihango nk'iyindi yose, ariko bamaze kuba abafasha bahinduka intwari mu bukristu. Ndetse abenshi bakita kuri Legio nk'uko umuntu yita ku kintu cye. Ntihagira ikintu kivugwa muri Legio kibacika, bakumva rwose ko bagomba kurwanira gukiza roho ziri mu mwijima, kandi bakamenya ko Legio ikeneye amasengesho yabo. Kumva ko nabo mu mahanga ya kure bagirirwa neza bibarema agatima, bagasabwa n'ibyishimo. Imibereho yabo irangwa n'ishyaka ryo kugarura abaguye ndetse no gutera ishyaka intungane. Buri prezidiyumu yagombye gukora icyo ishoboye kose kugira ngo abagatolika bose bayegereye bayibere abafasha. Iyo yaba ari inzira nziza yo kugira ngo abaregiyo bogeze ivanjiri, ingo bazagenderera zose zizabakira neza. Gutora abafasha mu bakristu bari mu yindi miryango ntako bisa, bituma ibikorwa byabo bijya mbere kandi bigahuzwa n'isengesho babifashijwemo na Mariya. Ibyo ntibibabuza kwikomereza umurongo w'umuryango barimo. Ni ngombwa kwibutsa ko amasengesho abafasha bavuga atari ayo gusabira Legio, ahubwo bayaturira ibyifuzo bya Bikira Mariya. Utari umugatolika ntashobora kumufasha, ariko aramutse yiyemeje kuvuga buri munsi amasengesho ya Legio, bamuhatesera bakamutera inkunga kugira ngo arangize neza amasengesho ye. Birakwiye kwandika izina rye kugira ngo atazibagirana. Bikira Mariya azamufasha bya kibyeyi.